Karabaye. None wamenyekanye impamvu indirimbo ebyiri Meddy na Diamond bakoranye zitasohotse. Aha, bakunze ba iPhone rwa TV uyu munsi nakagaruka tukaba tugiye kubakorera inkuru nziza cyane. Ni inkuru mutari musanzwe muzi, ni inkuru yaciyeho mu myaka yaciyeho igera kuri 5, ariko uyu munsi Isosi yaguye minshishi. Niyo pi ikaze mu kiganiro. Asante sana. Aha, inkuru yacu rero iragira iti ati ni inkuru turi gukesha inyarwanda.com, aho irengero ry'indirimbo ebyiri Meddy yakoranye na Diamond ryamenyekanye. Ya, ni ukuvuga ngo Meddy na Diamond baba bafitanye indirimbo ebyiri tutigeze twumva cyangwa se zitigeze zisohoka. Wakwibaza uti kubera iki izi ndirimbo bazikoranye ntizisohoke, kandi haciye igihe gisaga imyaka 5. Ni ukuvuga ngo buriya ntandu rivugira ubusa ku musozi, byaje kugaragara yuko izi ndirimbo bakoranye ebyiri zitigeze zisohoka, kandi abanyarwanda bari baziteguye. Ibi byamenyekanye rero aho umuhanzi The Ben wakoranye indirimbo Why na Diamond Platinumz yahishuye ibanga rya bagenzi be Diamond kumwe na Mingabo Medali wibere mu gihugu cya Amerika, aho bakomeje kumuhata ibibazo akageraho akamena Isosi. Ya, nibyo nkuko bamuhasa ibibazo akamena Isosi nkuko bivuze. Hariya uriya musore muri Tanzania, Diamond yaba yarakoranye na Meddy indirimbo ebyiri haciye igihe cy'imyaka 5 bakoze izo ndirimbo, ariko indirimbo ntabwo twigeze tuzibona hanze kubera kutumvikana hagati yabo uko ari babiri. Umwe ati indirimbo ntabwo nayikunze, undi ati nanjye ntabwo nayikunze. Ibi byaje gukurura umwiryane, aho rero indirimbo bakoze bwa mbere Diamond yavuze ko atayikunze, ariko Meddy we akaba yarayishimiye. Aho nyuma baje gukorana indi ndirimbo ya kabiri wenda ngo barebe ko bakosora ibintu, Diamond akayikunda ariko na Meddy akavuga ko atayikunze. Ikibazo kitoroshye cyane, bigoye kuba bahuza pi. Nibyo koko aba bombi bagiye bagirana amakimbirane agiye atandukanye, bigaragara ko ubu nta nubwo bacana uwaka. Ntabwo bacana uwaka kuko umuntu bita Ngabo Medali n'umuntu bita Diamond Platinumz ntabwo bashobora guhuza ku kintu kimwe ngo babe babasha kuba babyaza umusaruro nk'uko aba bombi ku mugabane wa Afrika ari abastari bakomeye cyane, kuko ni ba bantu bashobora gukora indirimbo ikaba mu masegonda 50 imenyekanye ku isi hose ndetse muri Afrika by'umwihariko. Rero tukibaza ngo ibi byamenyekanye gute rero? Ibi byamenyekanye aho itangazamakuru ry'u Rwanda ndetse n'ibindi bitangazamakuru binyuranye byo muri Tanzania byagiye bikoresha ikiganiro uyu muhanzi bitanga The Ben Benjamin. Njangura muzi ni umusore dukunze kugarukaho cyane. Uyu musore rero aho yakoranye indirimbo Why na Diamond Platinumz, byaje kuvugwa yuko we indirimbo ye yihuse ariko iza Meddy ko bari bakoze indirimbo mbere ye, bari bakoze indirimbo ebyiri ariko zikaba barazitegereje bikamera nka zahene. Hari bakunze guca umugani mu Kinyarwanda ngo bya bintu byazimiye nka zahene. Iyo ndirimbo ya Diamond na The Ben bakaba barayikoze nyuma y'imyaka 3 yaho Meddy akoranye na Diamond indirimbo ebyiri. Nyuma yaho haciyeho imyaka 3 nibwo Diamond yakoranye na The Ben ya indirimbo yabo yitwa Why. Rero guhata ibibazo uyu bita The Ben byagenze bite rero? The Ben yaravuze ati Ibi byose bifite inkomoko ikomeye cyane, kuko bakoze indirimbo ebyiri. Iya mbere umuntu bita Diamond Platinumz aravuga ati iyi ndirimbo rwose aho kugira ngo tuyishyire hanze twabireka, wansubizayo twashoye tukabireka.
undi nawe ati iyi ndirimbo ni sawa, undi ati iyi ndirimbo ntago ari sawa. Ati siri ya kabiri yo bimeze bite? Atahubwira ya kabiri niyo twashyira ni Diamond Platinum zine wayivugaga, avuga ati ya kabiri tugomba kuyishyira hanze. Ngabo medali nawe atiriya ndirimbo ntago tugomba kwishyira hanze kubera ko ntago nayikunze rwose, nta nubwo yatwika iyi, nta nubwo yakwizuza M. Undi akavuga ati ahubwo iriya ya mbere nitakuzuza M. Bahora muri ibyo ngibyo, birangira umuntu bita Ngabo medali yifatiye indege isubira mu Bwongereza, muri Amerika sorry, amaze gusubira muri Amerika. Bivugwa yuko bakomeje bacata ariko ntago bigeze bagira iki, ntago bigeze bumvikana ko indirimbo yajya ahagaragara. Aba rero abanyamakuru bagacanzemo bahita babaza uyu bita The Ben Benjamin, baramubwira ati ese wowe ibiko byabaye kuri Ngabo medali, wowe we na Bruce Melody bimeze bite? Ko bivugwa ko namwe hari indirimbo mwaba mwarakoranye ariko bigapfa, proje yanyu igapfa itarangiye, byagenze bite? Uyu The Ben rero kakiryo ke duhora tuvuga ka buri munsi yikoze mu mitana abayibwiye abatanaze. Arababwira ati njyewe indirimbo nari ngiye gukorana na Bruce Melody numvise vase yuko yaririmbye, numva ntabwo bitwika. Kandi tuzi ko itaha iwacu umuhungu wacu nta muntu kuri muri Afurika ni bake bamurusha kuririmba. Wajya kubibaza bashagi kuva muri Amerika baza kumureba mu Rwanda, bo barabizi. Barabizi neza cyane. Ni umuhanga cyane, ufite n'ijwi twese twaba dukunda kandi tuzi ko neza ibintu by'umuziki atari ibintu yinginga. Ariko The Ben akomeza avuga ati aba n'abana binjiye mu muziki basanga njyewe na Ngabo medali ikibuga twaragishashe twaragifashe, ariko akirengagiza ko iyo ushaje ubushaje ni bya bindi bavuga intari ishaje ihuta mukara cyangwa se ngo niba ari intari ishaje irarisha niba ari imbeba ziyikonani. Hafi aho ngaho ariko icyo dushatse gusobanura nuko ibigwi byawe harunduza nyuma akanabikuba inshuro nyinshi cyane. Dore ko uyu muhanzi bita Itahi Wacu Bruce Melody akomeje kwandika amateka muri kino gihugu cya Afrika ndetse no ku mugabane w'u Burayi, akomeje kwatsa umuriro aho agenda akora ibitangaza bigiye bitandukanye, aho akora indirimbo mu gihe kiri kuvuga ngo nimbe kazana indi irenzeho. Ni wa muhanzi ukora ku buryo bukomeye cyane, ni wa muhanzi wita ku cyo bita audience yiwe, ni wa muhanzi utikomeza utiremereza, ni wa muhanzi mbese ukora ibintu bya danje. Ariko kukiryo k'uyu muhanzi bita The Ben ati erega nta gitangaje ko abahanzi badashobora kumvikana ku bijyanye n'indirimbo. Ashobora kuba yakoze verse nkumva na amase. Aba bahanzi bajya bavuga ati Imana ibintu wakoze na amase, urumva? Ariko amaze gufata izo verse aravuga ati iyi verse ntago nayirekura, wowe iyi ndirimbo ntago turi bwayirekure. Ibyo rero byafashwe n'ubundi nk'uko inkuru tuyikesha igiinyarwanda.com yagiye ikora ibintu bigiye bitandukanye itangaza inkuru y'aya makimbirane hagati ya Bruce Melody na The Ben, aho bavuze yuko The Ben byanamubabaje cyane ko yabifashe nk'ari n'agasuzuguro kumusuzugura. Sorry Meddy, Bruce Melody niwe warakaye cyane avuga ko The Ben yaba yamusuzuguye kuba bari bafitanye proje akayicamo kabiri cyangwa se akanga ko ikomeza. Ariko The Ben yagiye agaragaza itangazamakuru ko yakosheje kandi ari gusaba Bruce Melody imbabazi. Tugarutse inyuma gato nanone kuri Diamond na Meddy na Ngabo medali tukibaza tuti izi ndirimbo zimaze imyaka isaga itanu zitajya hanze zizasohoka cyangwa se ntizizasohoka? Ntabwo zizasohoka. Natwe hano turahamya ko izi ndirimbo zitazasohoka kubera ko uyu Ngabo medali ni umwe mu basigaye barinjiye mu gakiza cyangwa se biyeguriye Imana. Dore ko kuri ubu ngubu umuntu bita Ngabo medali arimo no kwigira kuba yaba pasiteri. Ari kwigira kuba yaba pasiteri kubera ko hari n'indirimbo mu minsi yashize yari agiye gukorana na Shafi bikarangira idakozwe kubera ko yinjiye mu bintu by'agakiza, bisobanuye ko n'izi ndirimbo yakoranye na Diamond byarangiye. Byararangiye neza cyane. Reka tugaruke twamamaze.
Niyo pi? Ya. Tubabwira ngo ukeneye kuba wakiga ibijyanye no gufata amashusho no kuyatunganya wagana hehe? Muri P Image Studio. Ndetse ukeneye kuba wakora stage yawe kubijyanye na multimedia ndetse n'ikintu bita networking wagana hehe? Byose ni muri P Image Studio. Ibyo byose rero turabwira ngo tu kurubyiruko tubafasha ku giciro gitoya. Ndetse turabwira ngo uramutse ukeneye ibikoresho yaba iby'inzu, ibibanza, inzu zo gukodesha ndetse n'izo kugura, ukeneye byinshi bijya bitandukanye wagana kwa commissionaire Wilson akorera hariya kuri Equity muri Arete. Ya. Turababwira ngo rero kuri ubu ngubu ukeneye kumenya inkuru zigezweho. Yaba inkuru za zimwe bita ngo ni za Karabaye, ukeneye inkuru z'ubuzima, inkuru zabaye ku munsi wagana hehe kwa Kigali 500 TV. Kandi tunakubwira ngo niba usuye izo mbuga nyaboneka jya wibuka gukora subscribe ukoreshe ya kuko murabizi ko twebwe kuri FN rwa TV ntago tubabwira ngo mukore subscribe cyangwa mukoreshe ya kuko nawe inkuru tuba twakugejeje ho bayibonye icyo busabwa no kugira ngo utange umusanzu wawe ya kandi biba byiza kugira ngo n'indi nkuru dukoze ihite kugeraho ku gihe ushobora kuba wibere muri office yawe ushobora kuba uri mu modoka no gutaninga kuri FN rwa TV ugahitugira iki ugahita wimvira inkuru zawe rwose z'ibyamamare inkuru zigezwe mu social media ibintu byose tubibagezaho ku buntu kandi icyo usabwa no kuba wakoze subscribe like wakora share buri atuwe gufata nk'umuntu w'icyitegererezo ya tusaba subscribe ne share tubasaba ngo ibi byose mujye mubikora nkabikorera. Turabwira ngo wari kumwe na P1 na Neo P wagwani. All right. Ciao ciao. Estravista.